sanjiriyenes umwaka w'ibihumbi na bifite imyaka 12 ndi mu muhanda tucuma mapuri tumukanyanga amwaka wisiki twaibura 2018 cyararangiye nko mwaka kanyanga none nga mumoci narangiza kugenda nkabona amashanyara zarat wagira muri kaburi mukabona kaburi bibaya ma buriya ku musinzi kaburi mbo ni kizi ihiti kubana amazi kabona n'umugezi wuri ruzu yako kanya nahita nangira kugenda mu mazi kugira ngo nagwa mu mazi tusingiza Dusomi nzandiko iza Paulo
Yohana nizindi nziza yadukishije amahane none dutuye mu mahoro yewe mana wagizene amashimwe amashimwe yewe mana ye yadukishije umwaka imana yiduhumuka wera idukiza gusoma inzagwa none dusoma inzandiko Iza Pauro Yohana nizindi nziza yadukishije amahane none dutuye mu mahoro yewe mana wagizene amashimwe amashimwe haleluya yewe mana wagizene aya mashimwe twese tuzamuye amaboko haleluya yewe mana umva umva yadukishije umwaka imana iduhumuka wera idukiza gusoma inzagwa none dusoma inzandiko iza Pauro Yohana nizindi nziza yadukishije amahane none dutuye mu mahoro yewe mana wagizene amashimwe tuzamuye imana amaboko haleluya Amashimwe amashimwe na yawe yewe mana wagizene haleluya sabantu baherutse gusoma gukira inzagwa dusoma inzandiko imana ishimwe imana idukishije amahane yo kurwanira mu biderenga no ku mihanda none dutuye mu mahoro iyi mana ikwiye amashimwe haleluya abari ababebi nkatwe n'abajama yesu araducomoye haleluya atuvane kudusima no ku mibumbe atugiriye neza haleluya yesu arabasha nta muntu atabasha n'umwe hano kandi igitumye atakandagira kuri ubu butaka bwo mu isi ni ukubera wowe uyu munsi nuza kumwemerera ukamwumvira uzarya ibyiza byo mu gihugu nitwa Mukanguranga Jacqueline mama Fabrice kugasima ko mu kiderenga mu gatsata banyitaga jama nari bebi yesu acomoye mu mabebi hariya kugasima nyabugogo ego niko banyitaga jama ariko yesu ashimwe ko nta hantu atakura umuntu nta hatamushitsa imana ishimwe ego uyu munsi ndi umukristo ndi umugore w'umugabo ndi umukristo mbarurirwa ku itorero rya rubonabona imana iduhane umugisha mu izina rya yesu mwese mwaha ikaze mu ijambo ry'imana dusome ijambo ry'imana dusome ijambo ry'imana dusanga hano mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto rwa kabiri ibice byaho ni bitanu turasoma ku murongo wa 11 urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto namwe muzaniye urwandiko abinahangaha kuri aka gasima ibice byaho bitanu ku murongo wa 11 haravuze ngo nuko iyo nemeza abantu bikoreshwa nuko nzi igitinyiro cy'Uwiteka uko ndi nuko bigaragarira Imana kandi niringira yuko ariko namwe bigaragarira imitima yanyu ibyo ntitubivugira kwiyogeza kuri mwe ahubwo tubibahaye impamvu yo kwirata ku bwacu kugira ngo mubone icyo musubiza birata n'ibigaragara batirata n'ibyo mu mutima niba dusaze ku bw'Imana kandi niba dusaze ku bwanyu kugira ngo tubafashe urukundo rwa Kristo ruraduhata amina urukundo rwa Kristo ruraduhata kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose ariko bose bapfuye kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo ahubwo babeho ku bw'uwapfuye akanabazukira 20 aho dusoreza haravuze ngo nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana kandi ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudahererwe ubuntu bw'Imana gupfa ubusa haleluya kuko yavuze iti mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye no kubuzwa gukirizwamo naragutabaye dore none ni wo munsi wo gukirizwamo
dore none ni umunsi wo gukirizwamo dore none ni wo munsi wo kwemererwamo mwese muvuge ngo amen amen kongere tuti amen amen agakiza n'ibyirato byacu nayo ntego y'iri jambo agakiza kaduhindura icy'ibyirato iyo twirata Kristo nta soni dufite kandi iyo twirata Kristo tumera nk'abasaze ariko niba dusaze dusaze kubw'Imana iduhamagaye kandi niba tunasaze dusaze kubwanyu kugira ngo tubafashe niyo mpamvu turi kuvuga ubuhamya kuko twari mu biderenga ni ukugira ngo dufashe amabebi nayo akiri mu kiderenga niba dusaze dusaze kubw'Imana Pawulo arabihamya neza ngo ncomotse nk'uko natwe twacomotse None Kristo aduhinduye
intumwa kandi ari kubahenda yendera muri twa twahoze tumeze nkuko mumeze kugira ngo mudaherane ubwo buntu muhawe ngo kumenya ko Yesu abikiza ngo mumuhemu mupushe busa kuko kumuso kwemererwa mu uyu nguyu kumuso gukirizwa mu uyu dore none ni wo muso gukirizwa mu kwawe nubyangu taye ariko umuremyi muraza kuvugana muzavugana ahazaza hawe muzavugana mani tugirire neza mani turenge nanabiye mama ndumwa munanira kubera gasima kiwacu kitwa mu kidere kidere ngatwaza umutatu utwana tubona bacumi buri abakobwa bakitegura bakisiga bakajya ku mihanda natwe tubibonye turabisiga tubyigana tugira ngo ibintu byoroshye ndagira ngo nkubwire wa muntu mukuru we wiri gusindira hano muri karitsi uri gutoza abo bana kandi imana izakubasa ubugingo bwawe baradutoza indaya ziradutoza abagabo baradutoza bubatsimo bakajya basindira muri karitsiye bagacuma muri 1998 mfite imyaka yanjye 9 fata umwanzuro njya kumwibura kubera bonabonaga bari cuma nkabona bari kureba neza nanjye kandi nindi cuma nzareba neza abona bari muyindi nabonye aho umugabo agenda aganira n'umutaka kajya mbwira ati mana ngiyewe ndi umusaza ntabaneka izo mbaraga zituma umuntu agenda aganira n'umutaka ari imbaraga ki nanjye ndi cumye nkajya ngenda mbona ubutaka buzenguruka aho bita muri swingi muri hobe ubu na hano turi hari abari muri swingi bari mu kinya twahoze tubabona aha ngaha batazi si barimo si yabo ni yabo gusa mbere n'uyu ari ku gasimu aragira ati tuza bimfate ntibigufate mu izina rya Yesu kuko dufite imbaraga zitugenda hari n'uwahoze yitaratse ahacungana n'umwana we nawe akajya avuga turiya mugore wivuze ndamureba ndaza kugukoraho mu izina rya Yesu ibi bintu bya Emmanuel bigufate haleluya Emmanuel yatuguye neza mureke tumuvuge atugiriye neza araducomoye tudapfuye zindaya zapfuye mu kiderengo uzikiza mu gihe cyanjye ziri guhumekera mu kwanga nk'umusereba iyo nzinyuzeho zirambwiye ngo mani dusigire 50 sema imana twayitaga indiga yo hejuru bakambwira ngo iriya ndiga yo hejuru yari gupafoti gushyira mu mago yawe ubu imana yarampafoti ishyira mu mago ubu ndi mu mago y'imana ahita ngenda mbasiga swekisa mbasiga ibice ahubwo ni muyacumi itanu ahubwo mugende muyanywere icyayi mwumva ukuntu Yesu agira neza birirwa bambwira ko iriya ntiga hejuru yacomoye muri bo ikangirira neza nari mpfuye ku myaka 9 kumenya umwotsi ukamenya abagabo kubera karitsiye mbi hariya mu gatatu 12 nari nararangiye kandi uyu maso nirirwa cyakabakiri ngeze ku gasima nsanga aba mama b'abapampu bari abatoza iyo ujya kwitwa mama w'abapampu uri umutoza ukazi uyu nguyu ari umutoza ukazi nsanga bari ku gasima barantoza bantoza kugenda icyuma n'urwembe kirazira kidagenda nta rucyuma cyangwa urwembe ubu uri umusevire nta kazi ubuze kirazira kidayibyara ntabwo akazi ukora wagira urwana n'umubebe habyara abakecuru byayobe ariko iyo ukiri ibebe ntiwabyara oya ma cyarazira uyu munsi nsigaye nzisanga ku dusima aho zitegeye nkazibaza mperutse kuzisanga ku gasima aho zari zitegeye ndazibaza ni mani ko niba byabayobeye bimeze gute ati se gute mani ndazibwira ni ko musigaye mwambaye amatriningi mwambaye n'amapantaro ubundi habaye barambwira ngo ibiceri byarabuze ku gasima ndashimira imana yampamagaye bitarabura nambwiye ibiciro bagezeho nsanga imana inguye neza imana yangiriye neza barambwira ngo niyo mpamvu bahisemo kwambara kuko bararabatitira n'abakiriya abakiriya babuze ariko Yesu ni mwiza haleluya Yesu angiriye neza mu mwaka w'2000 nari mfite imyaka 12 ndi mu muhanda ducuma amapuri tumukanyanga nkamwaga wisiki twayibura 2018 byararangiye nkanywa akanyanga nkarenga mu mochi narangiza nkagenda nkabona amashanyarazi aratse wagera muri kaburimbo ukabona kaburimbo ibaye amazi buriya ku musinzi kaburimbo ni ikizibu ihita ikubana amazi ukabona n'umugezi wuzuye ako kanya nkahita ntangira kugenda mu mazi kugira ngo nagwa mu mazi nyaranyeretse modoka zigahagarara kubera umucamara hizi kaburimbo
ingingo yambanye umugezi nangera imbere hatambika nka gutya nkabona haratere ikansaba kugenda nurira kandi hatere nuhura n'umuntu aterera hatambikanye wigendera swingi zamweretse ko hatere ufite swingi ari mba mucinya ucinya kirandange hanjye numva ingoma zikubita kandi nta ngoma zivuga kubera imbaraga z'urumogi mugira uranza haza ndazaha ntaba narumwe humva ni amahoro naba maze kurumwa nkabona inyenyeri ziramanutse nkabona zivuye mu ijuru zinyikubise imbere hatangira kugenda nkatira inyenyeri zinigayo hejuru zigendemo nzibona swingi zanjye zanyerekagaho nzaga ndashima imana icomoye ndananirana cumi n'itatu mba nanduye ibirwa mba ngiye sehashika ibyo wikora byose hari umunsi wawe uyu munsi ni uwo kwemerwamo n'imana n'utemerwa n'imana hari ibigiye kukwemeza kandi uzayihendahenda itagikeneye kukumva ukuri ikiremwa cyawe yanze kugutakaza muri iki kinyejana nuza kumva ni byiza ariko nutumva iherezo ryawe turajya tukubwiye ko ari ribi aho umuntu abora akajya yinukira abandi nabo yarabanukiye nabonye aho umuntu yinukira adafite aho yihungira kubera ibyuririzi bya sida bakajya bo muri nyamahanga bakayomeka ahandi bashyize muri ekogarafi basanga sinzabyara sinzanashaka bati uyu mwana atangiye uburaya ari umwana yararangiye dogita ahereza mama ifoto mama yari atwite akabebe gato afite n'undi mu mugongo papa wacu ari umusinzi na bugingo n'ubu mama afitanye isezerano niyamuhamagaye yitwa Uwiteka ahora ku ivi ku bitorero ni kuryama ku bwanyu igihugu cy'u Rwanda kirakiga umushinga gifatikanyije n'itorero kugira ngo basange hano nutemera leta irakuzi kuri indaya bazagukacira barabizi ko ucoma kandi kirazira baragukacira nyuma ya none urayakatirwa urazwi barakuzi niyo mpamvu bakuzaniye ivugabutumwa nuri kwepa ntuzakwepa umunyururu ndakwepa ariko indwara sinazikwepa ndagenda ndabora mama avana ibifoto kwa muganga nanjye mvana kwa muganga homa bihomoka imiti angejeje mu rugo ngafata ifoto ajya gusenga k'umukiranutsi amarasenga ngira amahirwe ko mama asenga wowe ushaka udafite na mwene wanyu usenga ariko imana kuko ari umuremyi wawe yagutekerejeho kugira ngo uhagarare umuryango mu gihe gisa nk'iki mu gihugu no ku isi nuza kubyemera imana izakugwa neza natwe tuguye neza haleluya yesu ni mwiza mama fata ifoto ayijyana imbere y'umuremyi wavuganye nawe mbere agenda arambwira ati ko wavuganye nanjye ko uzamugirira neza ukagira neza abana bawe dogita akabambwiye ko atazabyara atazanashaka wowe urabivugaho iki tuba dufite aho tuvugira niyo mpamvu mubona tudasa n'abandi tugatura ubwoko butuye ukwabwo turi ishyanga ryera turi abantu imana iherutse kuronga idushyira mu muhamagaro kugira ngo tubwire bose ko hari imana ishyira mu muhamagaro turi intumwa kandi intumwa mu gihugu nyir'ubutumwa ahora amureberera ibyo kwambara n'ibyo kurya si ibyacu dufite umurenge wadutumye tukaba intumwa ahora abe atubereye maso abahendahendera muri twe kugira ngo mutagubwa nabi namwe muzi ukuntu muze mwumve ukuntu twaguwe neza kandi ibyo tubabwira biri kuva mu mitima ntabwo ari ibyo tubabwira by'inyuma wowe ibyirato byawe biri inyuma gusa mu mutima urabizi iyo umaze gucoma rukagushyiramo umutima urakubwira tuzapfa kandi uzapfa koko udahunga uzapfa ariko twe tuzasinzira amina amina mama avugana nayo imwemerera ko nzabyara nzanashaka iramubwira ngo ndi imana yaremye ijuru n'isi uriya nzamwibayishirizaho kugira ngo icyo gihe nzamutumaho bazamenye ko ndi imana ikura ibishoboka mu bidashoboka ibyo byanze imana irabishoboye amina mugahe gato cyane mugahe gatoya mbanda mucomotse njya kuba umugore ufite imyaka 14 ikabuga mu rugo rw'umugabo n'umugore bafite sida aho naho navuye maze y'umwaka njyanwa sehashika nabwo narangiritse ariko basanga nta sida irimo ariko basanga ibyurizi byarandangije nabwo abaganga barasanasa n'iminsi irico uyu mureba imbere yanyu imana ihuye mu bintu bikomeye ariko ku gikomeye yanze kuntakaza ni nk'uko nawe yanze kugutakaza rya joro burya urya mugabo we yarakunize siminigo twariye turashimira imana iducomoye dufite ingoto siminigo y'abagabo hanze uramwiba akakuniga umwuka ugashira bagiye baniga
Mana sih mereka mama gak ingat dicirim? Lekeni bu, si minibu. Minibu ya minyokwa tari. Minibu ya nungene wanya tari muri shambure ya bitaroj. Tua banja kuyiwa, murabi sekinji ngosina, indaya sina. Kade unzi hama gaya niza aku, kachapura buku ya landa vizi kwa muri buz. Hali kumumbuza gindaya. Nangu wa kuita wa dodo. Hali uita je, waya maze kufatu kwa naribon. Na kuponyesha. Kuraka gasimimani laza kukukwanezi. Mubindu mitatu mjazi na kamuni mimiri. Mwaka hivi mbiritu indaya. Tritu kwa kabandanda za magani. Uyu musi mwitwindaga mirongo n'amafasha bwo n'abatabazi sawa twitwaga badandaza magara na imvura y'amahinde yabagirwa cyarazira gakwambara wamaraga mukondo wazi na mini zice je nitwifubikaga kugasima cyarazira zici jere kuko byabayobeye murambaye murambaye kose mudandaje murekera ko muze kwa Yesu ni wababambaye hari ibintu bitatu bangoje abamama bawapa sanze kugasima dufite imyaka 12 baranyicaza bamuburere bwo mu burayi barangira ngo akaraya ujuri bebraka ne barangira ngo kirazira kwindaya ishaka n'uje ufata umugabo uje mumara ni minsi wanya n'imitungo wamufati mitungo nirangira umujugunyira mu cyecura rwazi we ntushinzwe indembe wabyumvishe baba rato Muka buta piti no teni indian be kwa amara. Bangiri jambo ya kabiri. Barangi yango andaya. Hano kura kaka sima na go araru henda hendu ngana go chachaka tu shaka wa chiri. Nuji menya kutbi tu jukura musugun. Nanda ibjara, nanda emira kubjara, zikia zibjara, ziba zitara. Menyu muguari. Kuka sima go chachaka bebe, go tu shaka wa chiri. Bebe. Ceceka tudandaza magara hacyo uri gukora gatatu cyarazira kakindaye yemera kwarinda wowe se kuri yo ntubizi ko muri kanje bavuze kuri yo wawe men turashimira Kristo duhaye umwuga twemera umwuga wo kuba intumwa wo kuba intumwa intumwa haleluya turi fiyeri y'ibyo dukora ariko ibyo twahoze dukora ntitwabyemeraga turashimira Imana iduciriye neza Mana shimo Ashimi ma Hallelujah Hallelujah Mana mendu yintumwa mu kimbuke ari kwahenda henda babwirire kira ngo mumenye ko nawe hari imbaraga za gushobora izishoboye narabaye mu bikukurusha nawe za gushobora kandi untereka hanga hakwisi kuri ubu butaka kabunterekaho ndi muzima kugira ngo namama zineza nawe yagucomora batarafata yagucomora batarakuvana n'ingoto uyu munsi ni wo munsi wo kwemererwa mu wawe mana igutabaruze kumvira mana idutabare myaka iragenda irarangira mbaho nkaho ntumekera mu kwa ajya na se yashika barasana biranga aho byemereye mama arantahana njejeje mu rugo hari iniga yanjye rero ari nayo tubana unge mana n'iniga yarampofotishira mu mago Sanga Marina onga ku mihanda yararaga muri puwaruru hariya mu gikanga ga mwikarito nigune irangira ngo bebi ne narakubuze kugasima mani wari waragiye ndambwira ni mani ne narachomotse naragiye ku isomo ry'ubuzima kabuga ramwe atakira umwotsa mu mwotsi ndawo amachifu ndakuru ramwe ati buriya mu mabebi ya nyabugogo yose ni wewe bebi nakunze ni wewe nakupofotse naragupofotse mani nzagushyira mu magumbere mama w'abantu urumva mana nzambera mama w'abantu naragupafote nsanga iniga yarapafote ndamubwira ni mani twebwe indaya ntabwo twubaka mani nzashaka indi bebi upofoka kugasima zirahari arambwira ngo ni wewe bebi napofote narakwitegereje muri icyo gihe hashyize hasi icyo bita ikimaso twabaye muri bamwe mu bakobwa babyinye ikibazo cy'ikiza mu rwanda cyatangira bita mu gatsata muri top chief nari nzi ku icumi narawumanukaga nkawuzamuka akabari kagacuruza kakarangiza nari mbishoboye narikaragaga dufite amaniga tubana nayo kugasima birirwa badukaraba nk'abakaraba amazi batubwira ko turi ibironji turi ibitunda turi ibineke ubu nari ibintu by'ibinyomoro gusa maciye amaniga yo kugasima harimo n'umugabo wanjye iniga nsanga yarampofotse kandi karabira muri yanza yajyaga karabira muri yanza agahita amesa bikumu ndakubita amarugabire biri umunani kubita kapana na gapocket mipiri ibi
Wanaite ninde mama razamu, wanaite yambanda zamu.
Nanga tuwe na itere roje nusa numuga wawe mure. Naje na pinki niga nani gaya nje nani gaya nari ndezi. Chakubana numuga wani nyaki tatukura kaga sima kui kalitsi. Utazi nya utazi zira geni wawe. Mukora nibya nukinda yaze woni mbo. Ndayishaki niga nje zamai kwenda yibona nebya ni mani viera kucherenga ndechere mu mago ya soni. Wazuki yele kavie nga reba kudura mukwe njanyu mukwe kwa mama. Waseta wavukunye nayo. Ibyacu bigaragara nk'ibitari ariko biriho. Bigaragara nk'ibipfuye ariko bifite ubuzima. Amen. Turana n'umupantekote n'umurokore byo kajya gusenga ubone ibyo byarazambye. Mukanya gato Imana ibizuru uriho. Kabizuru kiriho. Ubwo Imana yitaho. Ituzaha zifite n'ibituzahura. Itubaba zifite n'ibitunezeza. Amen. Babonaga mama babonaga yarataye umutwe irwana bibiliya. Turi ndaya bana ari marine mu rugo rwe. Ariko Imana ituzahuye karitse bakirimo. Imana dukijije bakihari. Bari kuvuga ngo mwijuru hari Imana. Uko nguko ariko iziyubahisha kuwa yubashye wese. Ntago izagukuza Imana. Ni umuremyi w'ibiremwa byose. Haleluya. Ifite itegeko ijya yohereza kuwo yaremye kandi yuba. Ikamwibahishiza bose bakiriho. Mani shime kwa imaya gachiza mose bachiri huo. Mani maya gachiza mama na popo bari huo. Mani maya gachiza. Ichi nujikome imana ya ure. Ahona bere indaya murubono bono. Ni hondi kutambu kandima mafa bulizo mroko. Dumu pante kote. Mani shime ni hondi kutambu. Njaku itore no. Ahona bere ye presidente windaya. Ziyo wa yanziku zikuri la minda. Ziku zibana jinga tukwa wana bachiri ya matawa nye bachiri ya tukwa wapasa kumafaranga. Shoma ya banana utuwa wapadu. Cara zina kakinda irwana nindi kugasim. Yunga rwana nindi kugasim. Tukwa rawa kubita. Tukwa punya naga wita mjikari. Tukwa kumene gura. Tukwa kukata guru. Hason. Mebde muhushu mugareti. Rawa higa. Aba gure mga tukwa ya waga wara higa. Na mge muri higa man. Tukwa kumene. Cara zina kamuri bibiri kinda irwana nindi kumihan. Ngaru wana kamu kazi mukor. Yaba tawa nye mafrangu kamu waku yao. Yesha kaza aku ishira nao. Kukaba chila nao kwa hobaz. Harika hobaz zina kamuri wese yafsanji na ganundi. Uzare baho bagaze ku mihandu kuno basangira gacupa na katari. Mbaga hererekanye. Buranda hari yabicaye mu bari guhererekanye. Baba hererekanye. Tarasiraka. Murubwo buzima. Viyanuma mukwe. Ndagenda mbwira niga yanjye ngiza amahirwe ndayibona nibyo ndiwacu baragukene. Viyara gukene. Takubita buduga biri biri umunane. Takubita mimi piri biri namashoroti. Kubitamo pocket iteye ubwoba kubitamo chief na kanyangaruzo zarabanza ridoroga rambya tubungiye kwiyereka data bukwe na mawe nibavuga ndabamena mani nibavuga ndabamena tugende twaje afite gahunda yo kubamena tugize yo biya muri basanga maningara rutana mama murebye warumirwa ko kunaba mama mwumirwa reba nawe bakuzariye mukwe mu wawe imfura nkanje ndi ifura y'ababyeyi banje muri kiri ishuri 8 turabana 9 ndi ifura izanye migare mu mago kuzani yumukwe hayi bibya Yesu bitazagira gute yavuze niyo kwizerwa abamubonye hano aba bose turaziranye babonye umugabo wanjye nuko yimukuye mu ndi wundi wamenya ko yabaye marine mama sigaye yicara kavuga ngo ndashima imana kimaya mahirwe yo kubona ibyo ntatekereza imana ishimwe amen Marine ndayijyana via yirebye aramubwira ngo uko wambobo wewe wateye indanga agira ati nange rambaza ngo uko wandaye wimbo nange ngiranya via turebye sanga twarangiye kumurusha yinjira mu nzaza no muhina aratuguruka intege imbere mujama imbere na sinyuma turaguruka muri sitye via mwana tadushikira nange rambvuma namwe ati yendo kwigas abandi barafunga imivumo yo kwigas bimuse turaba mu mara mwitorero bimuse turaba mu mara mu gihugu cyacu amina nawe ya mivumo bakuvumye nta wundi wayikora uretse Yesu namenye Kristo nakiriye Kristo mara nyine ninga y'imyaka ibiri amaniga naje gutwarira inda kugasima hanze uyu mureba nabaye marine kazi atwarira inda hanze ntwarira inda musi ya kiraro kinini cya Nyabugogo mu bikore by'abaturage ho mu rwo ndabona ho ndi umukristo wawo Ababyutse batanga mu gikona kanyuka ngana nyimizugu zuka mbira ngo va utabyariraho. Namba imukondo wasi na mini naga tenje na wana za yaga tenje. Ariko nashimira Yesu ngiriye neza. Ibyo abantu batashoboye Yesu wa warabishoboye. Muremyi wakuremye
Satani yakambira kukugwa neza tujye kugusengera Yesu imusa guhindura intumwa aguhindura irumo hagarariye kwisi none Imana ishimwe ndashima Yesu soza wangiriye neza natwari yo ndahaze musikira nta gipimo nta sarubeti nta gitenge nitegura kubyara ije nitegura kubyara nigazi yegeranya nyabugogo imbobo hari akugasima kanyabugogo ari imbere ya ga ngo zirabwirana ngo zirabwirana ngo nago dushobora gutuma bebi yacu byarira musikira mureke tugira icyo dukora bariba baratubura barangije bakodesha akazu kameza biri k'ibihumbi icumi bashyiramo udusheze tubiri bashyiramo agasahani agasafuriya n'imbabura bashyiramo akamatera k'abanyeshuri amagoba barayarangije dore ngaya amago yanjye bobo zirayakora ku itariki enye z'ukwa cumi na kumwe zihita ziza zinkura ku gasimaho nabaho zirambwira ngo mana amago twayarangije we nini ngaya muze tujye kubashyingira ubu barashinje arashingira bashyira mu mago yabo barangira ngo mana tujye kugusiga iyi niga ntuzayiteza ababire n'abatafu n'amageni wongere usubire kugasima gusamba uzayikunde n'ujye uyiburana ibirayi n'akawunga ujye dusanga kugasima tugukubita umwotsi umwe imana niyo nkuru gituma ujye swinge imana niyo nkuru basiga mu mago yanjye ku itariki enye hari ku wa kane ku wa gatanu nirwa mu rugo rwanjye ku wa gatandatu bwagiye gucya Fabrice ageze ku isi namubyaye mubyarira ku muhima nta sarubeti nta gitenge nta mituweli muganga hamagara umugabo wanjye aramubwira ati ngwino hano araza dore wabyaye impungu ati sawa muga aramubwira ati mbongereza n'imyenda y'umwana n'umugore muga ntabihariyera muga ntabihariyera ahita aca muganga asigara yiranja mu mashuka ariko mba nabyaye nashyize amaniga ku isi ajya nyabugongo kugasima aramubwira ati mani muserebure mani amaji yose ubu twongera amaniga mu gihugu mani yabyaye iniga mani bebe yacu yabyaye amaniga baraserebura barongera bariba baratubura baza kunyishyura ibitaro bangura kwa muganga bakikije mu mago bamakanyanga n'urumogi banyondora ko mvuye gukora akazi kose njyaye iniga bamura umogi na kanyanga n'umwana wabo bakajya bamuha umwotsi bakawuzundika mu kanwa bakamuhuha kamubwira ati umwotsi utazuri bamaze kumwuzuza umwotsi bahita bamwita izina mbobo yabo nkurira kumubwira ngo uri imana niyo nkuru zabaho imana niyo nkuru zakura tukwise imana niyo nkuru Irene Fabrice yitwa imana niyo nkuru Irene Fabrice haleluya haleluya ndashimira imana ko ari yo nkuru kandi yatubereye nkuru ndasoje nakijijwe maze imyaka ibiri maranye n'umugabo yinjira agahita ashyiramo kora n'isenge urugo rw'amaniga n'abaja hari mubwira ngo imana ndashaka ko turwana yasangaga narutumiraho menya kuko ko yarwunje tugahita dukinga inzu yacu nta muturage wagombaga gukiza iniga n'umuryango bafite aho bahumye tukaguruka umugeni n'inkumi tukaguruka umwana yarira kamwe ati isheri ngende hose umwana ugaruke turwane agenda hose amaze yamara gusinzira bagaruka tukarwana Yesu arebye ku kavuyo akinjiramo Yesu wenyine ute wemera kwinjira mu biteye isoni araza abyinjiramo yabyinjiye bo tumaranye imyaka ibiri naramunaniye Yesu araza amagakiza ndamubashimiye dusenge tujye gusenga amen yamaye agakiza kandi kanguye neza umusinyiri ndaya ndi umudekoratrice ndikorera uyu munsi Yesu aduhaye urugo rw'umugisha uyu munsi Yesu yahaye umugabo wanjye agakiza nawe yarakije mwabone ko nambaye imeto wari maraya nawe Yesu agambire kukugira neza hano harimo abantu bakeneye amahirwe yo kubinduka intumwa za Kristo waza muri ganza masengeri nasoje za muri ganza musengeri imana ibahe umugisha mukomere imana amashyi itorero mukomere imana amashyi mbonye abantu bashaka kwihindukira intumwa za Kristo kwiza nibabaha akayira muze nimuze nimugire hano hafi nimwiyizire hano hafi muze muhuye n'amahirwe y'imana muyacikanwe nimwiyizire mukuze nimwihagararire hano ntabwo mwatama ni ku itaka ariko nimubahindira nimubahindira biyizire yego nuko twaje baduseka none tuvuye mama nuko twaje batumwaza none uyu muti duhindutse intumwa nawe tuganduze ukore kuri Yesu tiganduze ugere kuri Yesu tiganduze urebe Yesu Jikalau semua nane na Yesu, no, wawe na Yesu, Yesu yang tanya randevu, hano hari operasi, hanaze bo dimasi bo, rando pikaya, hanazo dibi, hano hari operasi, dijuru ni mukazi, mana umure ni mukazi, nago ngitaje mama Fabrice, ngitaje umure ni wanyu, ngitaje wabahindurira ubuzima, twaje tunuka kurenza mwebwe twaje nta shusho twaje ubuzima bwarangiye Yesu aduhaye ubuzima namwe hari ubuzima bwari mubabikiye muri Emmanuel hari uburyo Imana igambiriye kubahindura intumwa ariko itorero
tukomere imana amashimwe izina rya Yesu tugiye kubasengera ariko hano ni kumva hari abandi naho amahirwe numva umwuka wera akindira ko bahari uzi guhinduka intumwa ya Kristo mu kimbo cya Kristo akaguhindura intumwa kuri muri iyi karitsiye muri iyi gashekero va mu muhinzi mugende muha abantu b'Imana inzira biyizire abantu bashaka guhinduka intumwa za Kristo abantu bashaka ko Kristo ahindura intumwa wari umusinzi wari uzwi ku businzi n'uburaya Yesu arashaka kuguhindura intumwa abantu bakabimenyera mu ruhame wabaye indayizwi mu ruhame umusinzi uzwi mu ruhame nawe Yesu ashaka kuguhindura uwo arengeye mu ruhame ngiye gusengera abandi bari barakijijwe baragwa warakijijwe urangije uragwa satani aragushimuta hano harimo abantu bashimuswe n'umwanzi namwe nimuze mbasenge namwe nimwiyizire tubasenge abantu baherutse gushimutwa n'umwanzi akabavana mu matorero akabajyana akajya kurara baroteje inzozi zipfuye akabajyana akajya kubakoresha ibidakorwa yego nimubyigane mwiyizire nimubyigane mubuse aya ni amahirwe utasanga ahandi iyi ni operasiyo utasanga kwa muganga ariko Yesu afite ikiza imitima nimwiyizire mwiyizire nimubyigane muze yemwe yemwe abari bakijije mukagwa uyu munsi ni amahirwe yanyu ntusigare Yesu aragukeneye kandi afite imbaraga zo gukiza bani bahumvisha mu izina rya Yesu tugiye iwacu mu ijuru uze tusingiza turabishimye cyane turabanezererewe cyane ijambo ryaravuze ngo iyo umuntu umwe gusa yihannye ngo mu ijuru impundu ziravuga ni murebe igitaramo kiri mu ijuru n'abamarayika bayo bishimiye ababana b'Imana natwe Imana amashi natwe dukomere Imana amashi Imana yo mu ijuru ibaha umugisha tugiye rero kubasengera dukora ibintu nka bibiri cyangwa bitatu umuntu wihannye bwa mbere turamusengera bwa kabiri turamwandika bwa gatatu tumusaba ko aboneka ku rusengero aboneka mu materaniro hano hari insengero zibegereye hano hari uru kuri ADEPR Karambo hano hari uru kuri ADEPR Gashekero ahakubera hafi hose biremewe ko ujyayo ukajya gusenga sibyo kandi uhereje muhinduke muri karitsiye babibone ko mwahindutse babibone ko mwabaye abana b'Imana muhinduke rwose kugeza ubwo n'amazina babitaga bayoberwa ibibaye kubera ko mwahuye na Yesu haleluya natwe twese nuko twaje nandi je rero tugiye kubasengera ndagensenga hanyuma musubire mu mwebwe sibyo
murambure ibiganza by'iburyo hanyuma nisenga mujye musubiramo muvuge ngo mwami Yesu turagushimiye kuduhamagaye udukuye mu byaha bitandukanye udukuye mu byaha bitandukanye turakwitabye Yesu ibyo twakoze byose utubabarire dufashe icyemezo cyo kutazongera gukora ibyaha nawe udushoboze Yesu tube ibyaremwe bishya muri karitsiye mu miryango bamenye ko twahuye n'Imana bamenye ko twahuye n'Imana kuva uyu munsi twanze icyaha n'igisa nacyo udushoboze uduhe imbaraga tube ibyaremwe bishya tugushimiye kubikoze mu izina rya Yesu uvuge ngo amen. Mana data wa twese turagushimiye tugushimiye kuri mana yacu tugushimiye imirimo n'ibitangaza ukora tugushimiye abashiki bacu bari mu biyo by'abwenge bari mu buraya bari mu ngesombi bari mu bujura bari mu bugizi bwa nabi ariko bafashe icyemezo cyo gukizwa turabasengeye niba bibyaremwe bishya mu izina rya Yesu bahinduka abana bawe kandi uyu munsi Mana uyu mwuka turabanze kuri uyu musozi imbaraga z'abadayimoni turazikubita hasi mu izina rya Yesu babandi byabayeho karande babireka mu gace babisubiramo babandi bareka itabi mu gace babisubiramo babandi bareka uburaya bakabusubiramo izo mbaraga tuzifashe katika jina la Yesu tunakamara ya Kristo tunakamara ya Kristo tunafatishije imbaraga z'abasengesho mukabara abagote haleluya mukabara abagote bagira igitinyiro cy'Imana kandi mwami ubahe ku muti wo kuzinukwa ibyaha maze babe ibyaremwe bishya itorero turagushimiye igihugu turagushimiye ku bwa byose tugukomeye mu mashi tukuvugirije impundu ku bwa bene data n'abashiki bacu uhamagaye kandi ukazabishyira ari ubwoko wishimira tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Imana ibahe umugisha amen twagira ngo baduhe inzira hano twabibabwiye turabaganiriza gatoya ntabwo turi butinde hanyuma mwigarukire mu gitaramo mwumve indirimbo Imana ibahe umugisha nagira ngo rero baduhe inzira hano hanyuma tugende n'abana b'abashumba n'abadiakoni tubagire inama gatoya tubaganirize hanyuma nimurangiza mwigarukire mu gitaramo Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu mukanya turashyiramo igisirimba urabafite ibyo bintu bitabi zabyari byose bamubitse urizane ntago bagufunga ubizane ntawuri bugufunge rwose kandi wumva bangamiwe cyane akeneye kwatura nawe yegera abakozi b'Imana rwose wature ibyaha byawe umutima wawe ukire Yesu abaho umugisha reka umuyobozi wa gahunda akomeze Imana ibahe umugisha Yesu ni wowe musambonyemo amahoro nifuzaga natwe ntabwo tuza kubatindira Imana iduhane umugisha reka twakire korali n'abacunguwe n'abategereje yagashyekero ni iyi abiteguye sorry Yesu abahe umugisha abiteguye baze baririmba indirimbo imwe hanyuma korari y'abashyitsi nayo ize iririmbe indirimbo eshatu karibu karibu tugize vuba kandi kubera yuko turashaka kuza kuva hano hakiri kare turababwira ibindi biri buze kuza gukurikiraho Yesu aduhane umugisha Thank you.
Namwe muratwubaha mwabibaje ko mwaje twebwe rero turabafatanya bikorwa b'Imana na leta Yesu nashimwe yagira ubukandagira ntubone ko kwanga Yesu nashimwe urabona ko igiterane cyacu kimeze gute kiryoshye umwaka utaha 2024 tuzaba turi hano mu mpeshyi turi kumwe duhiza umuhigo ko buri mwaka tuzajya tuza kunyaga Satani aba yariganije ubugingo kugira ngo tuzabane n'abantu mu bwami bwo mu ijuru nta kintu bya dirijanitayari ahari kandi turabashimiye ese mumfashe tubashimiye z'Imana oyo mashise niko washimira umuntu
Yeah.
Mama Pusi nawe yegamiye ijambo. Yegamiye ijambo ryagira ijambo. Mubimenye. Yegamiye ijambo ryagira ijambo. Mama Uze yegamiye ijambo. Mama Shine nawe yegamiye ijambo. Uwitwa Mama Mugisha yegamiye ijambo.
Imani na barwanire yego tuvuge ngo ndavuge imbaraga z'umwami wacu Yesu haleluya ntabwo ajya arwana intambara uko abantu barwana ntabwo ajya akoresha bombe cyangwa imbunda za kirimbuzi ahubwo akoresha imbaraga ziri mu maboko haleluya yego Yeah.
kuresha. Kuresha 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 kuresha.